Ishyari ry'uko yamujyanye ikiraka, kumbe uyu niwe mukire. Sir, हम दीनानाथ charitable trust Duturuka ये एक अनाथ mu kigo cya orphelinat rwose gifasha abana, yego. कुछ चंदा दे सके तो। Umukire nkayo twavugaga nti nta nkunga mwadutera. पैसे लेकर कौन? Ama nta muntu ukigendana amafaranga muri iyi minsi. Sir, चाहिए। Ariko abakire bagendana sheke. Nimba nyine ari wa mukire, naturemere ngaw sheke se urumva yayikura he? Nta muntu ujyana mu birori sheke. Kumva uyu mukire sheke arayigendana. Iki kigoryi kigiye gusinya sheke itazigamiye, badufunge. Wa kigoryi, iyi sheke irazigamiye. Wa mukinga, uri gukabya gukina, baragufunga. Amusinyira miliyoni 5, nako 500,000. Ikigoryi, 500,000, sheke itazigamiye, barakwishe. Uyu mukobwa ntaranayatunga, mwakire, baragufunze. Wa kigoryi we, sheke itazigamiye nta nubwo kiba kizi ko bayifungira. Umusore arituriza. Wa kigoryi we, ndakwica, ndakwica. Wa kigoryi, uriya sheke usinye itazigamiye. कल्पना ने आपके बारे में इतना बताया। Kalpana yatubwiye byinshi kuri wowe rwose. Hello sir, I have read your articles in. Dodo, abakire bari kumusuhuza. Umukobwa akavuga ati iyi mayibobo nibayifata koko. Bidatinze bavuye gutubura mu kiraka, umukobwa yaje aseka, bateze twegerane tapandego. Ibaza ariko abantu imboba nkayo kuyibona agasange yisinganiya bakanabyemera we. Ariko abantu ni injiji we, eh. Ibaze. बहुत समझदार। Ese ni njye munyabwenge cyangwa isi yuzuye ibigoryi ku buryo bizera ko imbobo nkawe yaba ari uriya mukire we, eh. Umukobwa yarasetse, kumbuye niwe mukire koko. Ibaze imbobo nkawe waba uriya mukire, usiko abana ari ibigoryi we, babyemeye. Urebe araseka. Ibaze ukuntu uri imbobo, uri umutindi, ngo mukire. Umukobwa yasetse, arabona bisekeje. I love you. Ndagukunda. Ngaho, yeah. मैं तुमसे प्यार करता हूँ। Ndagukunda. तुमसे शादी कर Ndashaka ko tunashyingiranwa. Gake atuje. ये Nyine एकदम से क्या? Gutyo nyine uyisumbwirira nyine igitaraganya ati byose icyarimwe. तुमसे नहीं। Oya, ntabwo bise biza gutyo. मैंने अभी तक Ntabwo nigeze ntekereza ऐसा कुछ सोचा नहीं। Akari rwo rwego biriho. मुझे थोड़ा सोच Mpagenge kubitekerezaho. मैं कल बताऊं? Basi nzagusubiza ejo. Biratangaje, hari igihe usanga umukobwa yarabaga uwa nyuma mu ishuri, ngo wamubwira ngo uramukunda, akakubwira ngo ngiye kubitekerezaho, kandi nta bwenge ugira. Gute se ujya kubitekerezaho? Do njya mbabona nkumirwa. और अगर मैं ना Ni nk'uherutse mama cyangwa ngo niko yabwiye papa cyangwa तो बुरा मत मानना, हाँ? Ninguhakanira ejo se ntabwo uzarakara? Ejo ninkubwira ko njye nagukunda, ntabwo uzarakara? Apitu aratuje. Bateze tapandigo. Umusore utajya utega n'indege ya twegerane, urukundo rusigaye rumushyira muri tapandigo. Nanjye buriya numbona muri KBS, bwa bumodoka bwanyu muba murimo muri benshi, uzamenye ko hari nk'ikintu ndi, ari nk'urukundo. Mwifurije umwaka mushya muhire. Hari ku ijoro rya 31, umukobwa acaho atamubwiye nimba amukunda cyangwa atamukunda, ngo ejo nibwo azamusubiza. Umusore yasigaye hano. Umukobwa na n'ubu ntaramenya iby'uyu musore, nimba ari we mukire cyangwa atari we mukire. Umusore yagiye atekereza. में मैं एक आम आदमी हूँ। Kuri uyu mukobwa amfata nk'umusore usanzwe uri aho, ntazi ko nyine ndi icyamamare. और एक आम आदमी रहकर ही मैं उसका प्यार जीतना चाहता Ndashaka kuzaguma ndi umusore usanzwe kugeza ubwo nzigarurira urukundo rwe, mbega akankunda zigakunza umuntu uciriritse. Kuko hari igihe umukobwa umubwira ko ufite amafaranga, ntumenye nimba yarakunze weho cyangwa yarakunze amafaranga yawe. Ati nzaguma mwereka ko ndi umusore usanzwe w'umukene paka ubwo azankunda, akankundira uko ndi nk'umukene. हूँ। इसीलिए मैंने उसे आज तक अपनी असलियत Uyu mukobwa cyane ko ntaranamubwira n'ukuri kwanjye. कल अगर वो मेरा Naramuka anyemeye uko ndi nk'umukene nk'uko namwiyeretse, तब मैं उसे बता दूंगा कि मैं ही संजय सिंघानिया। Mbega umukobwa ku munsi w'ejo naza akambwira ko nawe ankunda, akanyakira uko ndi nk'umukene, nibwo nzahita mubwira nti burya ninjye wa mukire wajyaga wumva, Sanjay Singhania. लेकिन अगर वो Ejo namakanira kanye mu rukundo, तो सचिन रहकर ही nzakomeza niyite Sacini, ambure mu buzima bwe nigendere. Wumvishe umusore, kuko ashobora kubwira umukobwa ati uranyanze kandi ari njye Sanjay Singhania wa mukire. Urabazi bakunda amafaranga. Ati noneho reka tubijyemo, noneho mise ngukunda. Umusore ati namakanira kanye mu rukundo, nzahita nanjye mbura. अब मुझे सिर्फ कल का इंतजार। Ngiye kuba ntegereje ubu ngubu, ntegereze ku munsi w'ejo icyo azambwira. Bimeze bite rero? Kuramo ibyo bipoze, ntegereze icyo azambwira ku अब नहीं तो कब करूंगी? saa 10. Ndavuga ni ubu tudakundanye byagenda ute? मैं तय कर चुकी थी। Saa 11 z'igitondo zageze, namaze guhitamo. Yana ya. Nanjye ndagukunda chérie, twikundane ko mana ya ngawe. Umukobwa yamukunze azi ko ari agasore k'agashomeri. Ndagukunda. Umusore yigiriye amahirwe, umukobwa amukunda atanamuzi. Ariko uzi buriya abakire tugira ikibazo kimwe: nujya umenya umukobwa nimba ari wowe wakunze cyakunze amafaranga yawe, nujya umenya noneho n'abanzi bawe, kuko abantu bose baba bakwereka ko bagukunze kubera amafaranga menshi, eh?